yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe Benjo Kagame Benjo Kagame Benjo Kagame Benjo Kagame Benjo Kagame Benjo Kagame Paul Kagame turi kumwe nawe Abanyarwanda ni twebwe tukunze abandi bose bakomeje bukeye bakuye Rwanda mwicura Kanyoka barungi
kuribya nk'icyo n'ubugwari nzahora ndi ntwari nyamugenda mu b'imbere ni njyewe nyamboyogeye umwana w'i Rwanda Icyo ushaka kuba ko kuraniharanira byagera aho bikomeye akaba ari bukaze umurego mu buzima nta na